Inkuru y'ukuri. Dutangiranye n'umusore ufite akanyamuneza, urimo abikurikira neza cyane cyane. Dore mwakwishima, ni Sango Tayikoni yari Mbatoneke, umuhanzi Mbatoneke. Ajya kuri YouTube, searching Mbatoneke, wirebere indirimbo nziza za danger, zikubita, zifite ingoma. Of course, umusore rwose aranezerewe cyane. Dutangira agafilime kacu bwa mbere, Sango ahura n'umuzimu yakazanye. Nakabazaniye noneho rero, ubwa mbere mpura n'umuzimu ni uku byagenze. Rero nari mvuye mu rugo, ngiye ahantu ku kazi, mpura n'umukecuru, ati: "Mfasha, ni ukuri ngeze imbere, mfasha." Nuko muhari ifuti rero, ko mubibona rero mfite matabaro cyangwa se igare. Nuko rero namutambikanye, ndamutambikana, tugeze mu nzira kumbe, ariko sinari namenye ko ari umuzimu. Arambwira ati: "Ni ahangaha nyakubahwa, ni ahangaha rwose, nahangeza kuri kino giti." Ye, arambwira ati: "Murakoze rwose, murakoze nyakubahwa." Nuko rero yari yanyubashye cyane. Ngiye kubona mbona umukecuru, kumbe ahita atangira kurira igiti cyari gihari, arurira. Amajije kurira rero, mu guhindukira mbona afite n'amahembe iwe ya. Ni Sango Tayikoni rero, igice cya mbere, mpura n'umuzimu. Ndabashimiye cyane, mukande subscribe, ndabakunda cyane, muzarebe igice cya kabiri. Sango, Sango.